Ibihe byiza kuri mwese mukomeje kudukurikira muri gahunda za Royal TV by'umwihariko mu kiganiro cy'ubuhinzi n'ubworozi. Turi mu karere ka Rulindo aho tugiye kurebera hamwe ibirebana n'ubuhinzi bakorera mu nzu cyangwa se greenhouse. Ni ikiganiro cy'ubuhinzi n'ubworozi kuri Royal TV ngende Fulgence ya Kizuwera. Ruzibiza Poli umukozi ushinzwe guhuza ibikorwa mu kigo Rwanda Best gikurira ubu buhinzi bwo mu nzu mu karere ka Rulindo arasobanura iby'ubu buhinzi butamenyerewe cyane. Aravuga ko ngo butarushya ngo bidasaba abakozi benshi kandi ko gukurikirana ubu buhinzi byoroshye kuko bikorwa n'umuntu umwe cyangwa bake. Ubu ni uburyo bwiza cyangwa se uburyo bugezweho bwo guhinga ahantu hatoya ariko ukeza ibintu byinshi ari byo twita guhinga mu nzu cyangwa se guhinga muri greenhouse, ariko bikaba bifite uburyo bihumeka n'uburyo wabikurikirana, uburyo byuhirwa, bikaba ari ibintu bigabanya akazi kuko ntabwo bisaba abakozi benshi kubikurikirana bikoroha kandi ukabona umusaruro munini kurusha uwo wabona uhinze hanze. Iyi greenhouse rero tuzimaranye imyaka 5 guhera wa 6 twagiye tuzihingamo ibintu bitandukanye. Ushobora guhingamo ubwoko bwinshi, ugashyiramo inyanya, ushyiramo amapavuro nk'aya mubona arimo, ushobora gushyiramo ibitunguru, ushobora gushyiramo concombre, hajyamo ibintu byinshi bitandukanye bitewe n'icyo ushaka guhinga. Bitangira nk'uko twabivuze, twahereye ku bworozi bw'inkoko. Mu korora inkoko tuza kugira ifumbire nyinshi, turicara twibaza ikintu twakoresha ifumbire, nibwo twatangiye guhinga, dutangira duhinga hanze. Ariko tugeze aho turareba dusanga dushobora kubyameliora, nibwo twatekereje ku ma greenhouse, cyane cyane ko twari twifitiye ifumbire isanzwe. Ni ukureba igitekerezo cyaje, dushaka izi greenhouse tunayishyizemo iduha umusaruro ku buryo n'izi pavuro mureba ni ifumbire y'inkoko, iduha umusaruro mwiza ku buryo byaduteye ishyaka ryo gukomeza ubuhinzi bujyanye na greenhouse. Ruzibiza Poli avuga ko bitapfa koroha kugaragaza ingano y'amafaranga bamaze gukura muri ubu buhinzi mu gihe gisaga imyaka 5 babukora, ariko ikigaragara ngo nuko byatanze umusaruro mwinshi rwose. Mu mafaranga byagorana, ariko wenda nk'icyo navuga nk'ibyo twagiye duhingamo nk'ubu nk'uko twabivuze kare, greenhouse ifite metero 48, ariko ushobora gushyiramo ibiti 1000 by'inyanya. Kuri ibyo biti 1000 rero ushobora gusaruramo hagati ya toni 8 na 10. Urumva ko ngira ngo ubwo ibiciro biri ku masoko murabimenyereye nubwo bihindagurika, ngira ngo icyo ni ikigereranyo cyoroshye cyafasha umuntu uwo ari we wese kuba yamenya umusaruro wavamo. Ubuhinzi bwo mu nzu greenhouse butandukanye cyane n'ubuhinzi busanzwe binashingiye by'umwihariko ku nyungu. Ubu buhinzi ngo ntibukangwa n'ihindagurika ry'ibihe kuko ari wowe ugenga ikirere cyo muri iyi nzu, ugashyiramo ubushyuhe cyangwa ubukonje, ugashyiriramo amazi ku gihe ubishakiye. Ruzibiza Pole wavuga ko ngo bitanarushya ugereranyije n'ubuhinzi bwo hanze. Biratandukanye cyane n'inyungu irimo. Ikintu navuga kiri greenhouse irusha ubundi buhinzi bwo hanze
no kuvuga ngo nkuko mubizi wenda urugero ruto naguha ngira ngo biri no mu nyungu za mbere zo guhinga muri greenhouse uzi ko tugira ibihe tugira ama saison kuvuga ngo hari ibihingwa tuba tugomba guhinga mu gihe cy'imvura hari ibiti hanganira izuba ryinshi ibyo rero muri greenhouse ntibyaba kubera ko ubasha gukontrola klima ubasha gukontrola ikirere ibyo rero bigufasha kuko ntabwo muri cyagiye tuvuge nko mu kwa kane niba tuzi ko imvura nyinshi yangiza inyanya hano harafunze ushyiramo amazi ushaka kukangana winjizamo umuyaga ushaka kukungana no kuvuga ngo ushobora kweza ibintu umuntu uhinga hanze atabasha guhinga iyo ubundi mu nyungu za mbere zikomeye za greenhouse nuko utagendera ku kirere cyo hanze ibintu wowe ushaka guhingamo imbere kuko amazi uyafite uyashyiramo igihe ushakiye no kuvuga ngo igihe icyo ari cyo cyose wahinga igihingwa icyo ari cyo cyose utagendeye ku gihe ntago birusha ugereranyije no guhinga hanze navuga ko ari byo ahubwo byoroshye kuko ntago uretse nko kuhategura iyo wamaze kubishyiramo ahantu ubona hangana gutya umuntu umwe arabikurikirana byose ari umwe kuzarinda byeze wenda mu gusarura niyo kubera ko umusaruro ari yuba ari mwinshi ni gushobora gushyiramo kongeramo abakozi ariko ni ibintu bifite inyungu ugereranyije no guhinga hanze nta buhanga bundi iyo umaze kubyiga ukamenya uko bahingamo kuko ntago bahinga nko hanze cyane cyane mwabonye ko dukoresha amatiyo nk'aya matiyo ni ukuvuga ngo kuri buri giti haba hari akobo kagomba guha amazi icyo giti ubwo rero ni ukuvuga ngo iyo wamaze kumenya uko bikora nta bundi buhanga bundi nta kindi na kiyongeramo mu gihe usanga kubura isoko ry'umusaruro ari imwe mu mbogamizi zikunda kugaragazwa n'abahinzi ababashije kwitabira ubu buhinzi bwo mu nzu ngo bo bahinga banamaze kumenya uko isoko rihagaze kuko nibo bagenga ubu buhinzi bwabo iyo babonye nta soko rihari aba ngo babaritse guhinga bagahinga bariteguye kandi bigakunda kuko ngo badakangwa n'ibihe muri ubu buhinzi bwabo ngo bagenda basimburanya kandi bakurikije ibyo bateguye guhinga bakaba birinze gusubizamo ibyo basaruye ibintu byose ni planning ni ukubitegura ntabwo wajya gushora amafaranga angana gutya utarabanza gutegura uburyo uzakora uwo mushinga wawe ni ukuvuga ngo twebwe icyo dukora buri sezo tuba twararangije gutegura mbere y'uko umwaka utangira ibintu tuzahinga n'igihe bizerera bikadufasha ko tuba tuzi ngo igihe iki n'iki ibi bintu nta bizaba biri ku isoko twere n'ibyo dushyira muri greenhouse kugira ngo icyo gihe tube twizeye ko nta kibazo cy'isoko tuzahura nacyo mu gihe abandi babifite ku isoko twe ntago tubihinga aha naho bitandukanye wenda n'iriya yindi twabonye iyi ngiyi yo murayibona ko ari uguhinga mu itaka birumvikana ko udashobora gusubizamo ikintu wahinzemo kubera uburwayi gishobora kuba cyaradevelopye indwara zarageze mu butaka ku buryo ukigaruye noneho zishobora kuba zakimerera nabi mu buryo bwihuse ni ukuvuga ngo rero natwe dukora rotasiyo nk'ubu niba havuyemo puwavuro tugomba gushyiramo nk'ibitunguru tugerageza kugenda duhindura ku buryo nanone tudashyiramo ibintu bimwe buri gihe kugira ngo ubutaka nabwo buruhuke bitewe n'ibihingwa bahinzemo ngo nibyo bibaha inshuro bagomba gusarura mu mwaka nk'aha hari pavuro bashobora guhingamo inshuro ebyiri mu mwaka iyo zeze neza ngo bashobora gusarura mu gihe kigera ku mezi atandatu Ruzibiza Pole akangurira abantu bose kugana ubu buhinzi bwo mu nzu greenhouse nk'uko nabivuze ibihingwa bigenda byera bitandukanye nk'izi pavuro navuga ngo n'ubwa mbere tuzihinze turacyarimo kureba uburyo zizakira ikirere kinaha n'ubutaka n'amezi zizamara ku buryo ubu ntahita amenya ngo tuzakora sezo zingahe mu mwaka umwe ariko ntekereza ko hari uburyo bwo gukoramo nka sezo ebyiri
kubera ko dutekereza ko wenda ari ubwa mbere birumvikana ko ubundi hari uburyo bwo kuzisarura amezi 12 ariko ntabwo dutekereza ko wenda ubu bwa mbere dushobora kuyagezaho uburyo bishobora gusaba ko dukora nka sezebyiri mu mwaka nakangurira abantu ahubwo guhinga muri ubu buryo cyane cyane ko muzi ko mu Rwanda dufite n'ikibazo cy'ubutaka ntabwo byoroshye kugira ngo ubwo wabona nk'ahantu wahinga uzasarura toni nk'icumi z'inyanya kugira ngo byagusaba ahantu hanini cyane ariko niba umuntu ashobora gufata ahantu ha metero 48 ugakuramo uwo musaruro numva ari ikintu cyagira umuntu wese akamara Ruzibiza Pole ni urubyiruko yize ibijyanye n'ikoranabuhanga nyamara ahitamo kuyoboka ubuhinzi arakangurira urubyiruko kuyoboka n'igice cy'ubuhinzi kuko nabwo ngo bushobora kuguteza imbere kandi ngo hari icyizere ko ubu buhinzi bushobora kuzahindura isura bukaba ubw'umwuga nk'uko we abikora aho guhingira kurya nk'uko mbere ngo byakunze kugenda mu Rwanda ubuhinzi ngo bwaguhaye amafaranga nta kindi wakwifuza gukora mbaye ikibazo cyiza nyankunda kubwira abantu wenda nagize amahirwe yo gukura nsanga turi mu bworozi turi mu buhinzi nanjye mbijyamo ariko wenda nk'ikintu navuga kuri icyo waruvuze kijyanye na technology nibaza ko buhinzi atari ikintu navuga ko kiri inyuma cyane wenda ntanze nk'urugero rutoya ngiye niza IT ntabwo nize ubuhinzi cyangwa ubworozi ariko narabirebye nubwo nari mbirimo nari nshoboye no kubona akazi no hanze ariko ndareba nsanga ni ibintu nabyo wabishyizemo ingufu ni ibintu bifite umusaruro ni ibintu bifite amafaranga byaruta kujya gushaka akazi ahandi ahubwo wakicara ukabitangira gahoro gahoro ukikorera kandi ukagira ikintu kizimugeraho numva rero nkangurira urubyiruko kuba rwajya muri ibyo by'ubuhinzi n'ubworozi nabwo bukumva ko ari sector nayo irimo izamuka kandi ifite ahantu igana kandi nayo yagira ikintu bagezaho gifatika kandi kigaragara mbona ko bishoboka cyane cyane ubu ngubu noneho n'abantu barimo babi batangiye kubeza amari benshi ngira ngo n'abatera nkunga mugenda mubyumva ko barimo baza cyane cyane mu buhinzi n'ubworozi harimo harazi izindi technology uko twabonye iri greenhouse ikoresha computer ntekereza ko rero abantu nibabyitabira bakabyiga bakabisobanukirwa hari ikintu kinini haraho bizadukura naho bizatujyana ugereranyije n'uburyo twahingaga ngiye mpinga kuri kubera business ntago mpinga kubera kurya nkuko nabikubwira abona ndacyari mutoya ndacyafite ubuzima bunini imbere yanjye ntago nari kubijyamo mbona ari ibintu biraho gusa byo kuvuga ngo ndagenda nje guhinga cyangwa nuko mbona ko ari ibintu bifite ikintu gifatika bishobora kugeraho ndetse ahubwo nakongeraho ngo ushobora gukuramo amafaranga byagorana kubona akazi ukaguha amafaranga angana nk'ayo ngayo niba tuvuge uhinga poivro zawe ukaba ushobora kubona nk'iwahinze neza ukaba ushobora kubona nk'ibiro 300 buri cyumweru nyuma y'amezi nk'atatu ukajya usarura ibiro byawe 300 buri cyumweru igiciro kiri ku isoko cyongera ngo murakizi ntabwo nibaza ko nyuma y'ukwezi cyangwa se nyuma y'iyo sezo abantu baba bavuga ko bamaze gukorera amafaranga angana gutyo nibakeye bundi aha ngaha uko mubona ni mu itaka risanzwe ni ukuvuga ngo ziriya micronitrima ntabwo ari ngombwa nuko tuzishyiramo za za origoyeremo ntabwo ari ngombwa usanzwe ziri mu itaka zirimo ariko mu gutera kenshi twebwe tugira amahirwe kuko tworoye n'inkoko mu gutera dukoresha ifumbire y'inkoko ibirishi potasiyumu na nitrogen noneho ariko hari icyo mwize byita fertigation muri ya tanki dukunda gukoresha nk'ubu zikuze zitangiye kwera polyfeed finisher iriya irimo 18 9 27 ubwo azote ifite 18 potassium ifite 9 indi 27 ubwo fosfo niyo dukunda gukoresha mu hariya rero dushyiramo ikiro kimwe buri cyumweru iriya tanki ifite litiro 1500 ikiro kimwe
uburyo bakoresha mu kuhira butandukanye burundu nubwo benshi bamenyereye busa na gakondo. Aha hari amatiyo ajyana amazi kuri buri gihingwa bagashyiraho ingano yayo bifuza, ntihagire apfa ubusa, bigatanga umusaruro mwiza kuko nkaha muri pavuro imbuto eshatu zonyine zitanga ikiro cyose. Ubu nibwo buryo dukoresha mu kuhira. Hanze dufite tanke iri hejuru ikoresha gravitation, ukuvuga ngo iri hejuru kugira ngo amazi azafite ingufu abashe kwijyanamo hano tutagombeye kuhira. Ni uburyo bwiza rero. Icyo dukoreshamo hano imbere dukoresha aya matiyo mureba. Icyiza cy'aya matiyo ni uko amazi amatiyo aba agiye atoboye ku buryo amazi agwa neza neza ahari igiti nk'uko mubibona tutujojoba hano. Ni ukuvuga ngo nta mazi apfa ubusa kuko amazi yose yinjira agenda ajya ahantu hateye igiti. Ibi rero bigafasha cyane cyane ko dufite n'ikibazo cy'amazi mu Rwanda kugira ngo hatagira amazi apfa ubusa, kandi nanone bikagufasha ko ya mazi yaba arimo ifumbire atajyamo ahantu hose akajya n'ahadateye ugasanga ifumbire yapfuye ubusa. Hano rero amazi agenda ajya kuri buri giti aho wagiye utera nk'uko mubona ku biti hagiye hatose. Kandi nanone na hagenda haza make make. Ubwo ni ukuvuga ngo ni umuntu agena igihe, niba wuhira iminota 15 ukamenya amazi agiyemo, cyangwa se ukavuga uti ntago humye cyane nduhira iminota 5. Byose biterwa no kubona igihingwa cyawe kimeze. Ahangaha twarasaruye ariko urabona ko hari hariho izindi. Ni ukuvuga ngo nka hano umuntu abagereranya ko byibuze hazavamo nk'ikiro n'amagarama 300. Ni ukuvuga ngo ubundi bitewe n'ukuntu izi pavuro zingana, pavuro eshatu ziba ari ikiro kimwe. Ni ukuvuga ngo nta pavuro ijya munsi y'amagarama 350. Pavuro eshatu zonyine ikiro? Pavuro eshatu zonyine ziba ari ikiro. Ku mafaranga angahe isoko ryaramutse ryagenze neza? Ubu ku isoko bimeze neza, ikiro bakishyura 2,000. Ubu ni ubuhinzi buteye imbere kandi butanga umusaruro, ariko mu buryo butangaje aba bahinzi barakataje mu gukoresha ikoranabuhanga rigezweho mu buhinzi, bakoresheje kandi mudasobwa, ibyo bita computerized agriculture. Ruzibiza Jean Claude, umuyobozi w'ikigo Rwanda Best gikora ubu buhinzi, arasobanurira abaje kumwigiraho uko ubu buhinzi bukorwa. Dore uko asobanura ukuntu ajya gupimisha amazi mu mahanga, areba ubuziranenge bwayo, agafata n'ubutaka akabuteka kugira ngo buvemo icyo ari cyo cyose cyabangamira igihingwa. Kumenya niba amazi yanyu ari meza. Ubu buri mwaka amazi nohereza mu Buholandi bakayanaliza, bakampa nyine raporo yayo, kandi kenshi usanga nta kibazo kuko n'amazi ava ku isoko hariya hejuru ku musozi. N'amazi meza yo ku isoko ntabwo ari mu mugezi. Ubwo amazi iyo nta kibazo. Ubutaka rero kugira ngo tuvanemo bakteri turabuteka. Hariya murabona iriya ngunguru iri hariya, sibyo? Iriya ngunguru buriya hari robine iri ruhande, turafungura hakajyamo amazi, ariko ntitwuzuza 100%, tukuzuza nko muri 80%. Hanyuma hasi tugacanira. Noneho umwuka uva muri iriya ngunguru murabona agatiyo, murakabona, karangizwa n'ikintu kimeze nk'ikanya. Buriya hariya kuri uriya mutwe cyangwa se iriya kanya iratobaguritse, hari imyenge. Noneho vapeur cyangwa umwuka usohoka muri iriya ngunguru hariya hejuru tuba twashyizeho itaka, noneho rigatekwa n'uwo mwuka. Nta mazi agomba kujyamo. Ubwo dufite thermometre tuyijombamo, ni thermometre yabigenewe, tukayijombamo kugira ngo ize gupima byibuze bigere kuri degre 95% kuzamura. Twe kenshi tugarukiriza kuri degre 100-120, ukabuzi ko bakteri zose zivuyemo. Iryo taka riba rivanze n'ibishishwa by'umuceri, sibyo? Ubwo hari za proportion zabyo, tureba ukuntu tubivanga kugira ngo nanone bitaba bifunze cyane kandi bitaba birekuye cyane, sibyo? Hanyuma iyo tumaze kuriteka, noneho nibwo tujya turishyira mu ndobo. Izo ndobo nizo duteramo.
abisobanura uko bikorwa akoresheje mudasobwa nta gushidikanya ko ikoranabuhanga mu buhinzi rishobora kuba hari icyo rigiye guhindura mu buhinzi bwo mu Rwanda dore ngo ukuntu mudasobwa ikora ibintu bagasigara bacunga uko ibikora gusa hanyuma no muri green naho bira byose bihururira muri computer iri hano tugiye kufungura wenda tuberekeho none hiyo computer ikaba ifite igipimo cyo hanze n'igipimo kimbere ubushyuhe uko buhinduka uko bwiyongera niba se ari giye kimvura ari giye cy'ubushyuhe ikagenda nyine ikora zanu za ajustement mu buryo bwo kugema bwo kugabura bwo kuhira mu buryo bwo kuhira ikagaragaza niba ari ukongera cyangwa kugabanya iyi computer rero ubu ngubu tuyikoresha turi hano ariko hari n'undi mu Holandi tuyikorera hamwe ku buryo no kuri phone yanjye nkaba nabona sinyale nawe ari mu Buholandi akayibona ngo amazi yagabanutse naba ndi hano naba ndi Kigali cyangwa muri Kenya n'ahandi ukongera amazi cyangwa nawe aho ari mu Buholandi akaba yabikorerayo uburyo ibi byuma bikora bigatanga amakuru kubabishinzwe yaba kuri internete muri mudasobwa ndetse no kuri telefone igendanwa dore ukuntu Ruzibiza Jean Claude asobanurira baje kumwigiraho imikoreshereze y'iri koranabuhanga rihanitse mu buhinzi iyi computer niyo iri relié kuri ya station meteo sibyo mwabonye hejuru ikaba iri relié kuri computer ya agronome hanyuma kuri internete nange nkaba ndi connecte kuri phone na wa muhorandi nababyiye sibyo nimufungure noneho iyi rero niyo ikurura amazi amazi yinjirira hano igakurura n'amafumbire ya tank A na tank B kwa kuri babwiye noneho ikabivangiramo hariya ikabyohereza ishobora kohereza ibintu bitandukanye ku ruhande rwo haruguru kuko harimo inyanya ikohereza ibindi bitandukanye ku ruhande rwo hepfo kuko harimo poivron murabyumva byose ni amasaha biba biri ibintu gukora parametrage yabyo ikabizi ngo ni urugero saa moya iruhirira inyanya sibyo uyu munsi irashyiramo irongera wenda potassium yongeremo wenda na calcium ikabikora y'ubwayo ikamenya quantity iri bwongeremo ku nyanya yaba isaha yigeze ya poivron nabwo ikamenya ngo turoherezamo amazi ya naya ifumbiriye n'iyi niba ari buri gihe uko yohereje warasetinze ngo irohereza imari minota 5 yohereza nyuma y'iminota 5 igahagarara ubwo ni kwira bikora buri saha imwe buri masaha abiri gutyo ikagenda ibikora gutyo nta muntu uhari nibyo nabwiraga bitandukanye na hariya ho agronome bisangwa ageyo afungura amazi acungane n'iminota ye ya minota nirangira yongera afunga amazi aha ho birikora